Mbe mutoni wanjye, mbe mico myiza, sibira rimwe. Yeni mumumporeze bakobwa. Ayowe. Yeni mumumporeze. Yewe data we. Oh. Ndagira ngo mugushyikirize ngwino mukobwa wanjye. Nguyu umukobwa, umugeni waje usaba. Have n'uyu se. Oya. Iki nicyo cyiza. Umva, nyumvira, nyumvira. Komera, Kristo yeza akura. None se uyu niwe waje usaba? Ajya yaruye. Yari uyu nguyu. Ayi, iki nicyo cyiza, ndabihinduye rukumbaza. Uyu muhungu waje usabira ni uwuhe? Ari kure se? Tunari kumwe. Tuzanira Hano. umuhungu nyine waje usabira nyine, azaza adusuhuze. Sikuru kunsunika nawe ukamusunika, turi kumwe, turi kugendana. Munyereke, munyereke. Ari hano mu ipantaro. Yego, ngo iki? Rwa mugongo gukindukiye rimwe orororororo, cyari igihe ibinyamafufu byari bitangiye gutuga ubutaka. Ibinyamisogwe duhura, duhungira, duhunika. Ababyeyi nabo bahoze uruyama. Basita kugira ngo bakwize igikoma ababyeyi. Ubwo icyo gihe ari usangahera, sinibuka isaha, ariko nibwo umuhungu nkomoka urukiryi yari akikutse ku kikwa cyuyisha. Nuko ijamwe riraboneka. Ati: "Data rero ndarambiwe usasa usasura." "Nanjye ndashaka gushinga umugero." Cyo ngaho rero ubwo mba nguye mu kantu. Nicyo ngaho iryo jambo riva itatu. Inturihere mu nkirigisi rwagati, uca urugenyo uje gutanga imbukuzo. Umwana nawe aragenda, riva mu nganzo, ararikirigita, ararisesengura neza. Ati: "Nakunze umukobwa, nanjye rero ndashaka gushinga urugo." "Nanjye nkagira abana, mbese nkibona n'ifoto nk'uko nabyawe." Ubwo abari aho bose bambategetse buri wese kugira inkingi ahagararaho. Iri bandi ryahagaye ku nkingi y'isoni, njyewe natetse inkingi ya byumvuhore. Ababyeyi bari aho barambika irambikira umwagiko w'epfo w'inkingi y'isoni. Ubwo umwana ari vitatu. Abaratubwiye ati: "Naramukunze, numvaga iyo ndyamye nta kindi ntekerezaga." Inisi none wanyana y'imbwa we, kubizi kuga umuryango tugira amaziri, wakunze nde? Wamukundiye iki? Ni uwo kwande? Ati: "Ni uwaha n'aha." Abitubwiye, abari aho twese turishima. Ababyeyi bavuza impundu, nako induru ni induru. Bavuza impundu, abagabo natwe dukoma mu mashyi. Kubera yatubwiye uwo muryango, dusanga agasozi naka ngaka n'urugo ni urunguru, kandi natwe turabazi kuko umuryango gwanyu hari n'abahise babitubwira bati: "Uriya muryango turaguzi. Hey! Bafite imfizi, imfizi zabo zicika zidatetse, kandi n'abakobwa bango ni nk'abaheburayo kazi, burya ntibajya no mu byuma iyo babyara." Bakomeza kubavuga ibigwi, ibigwi, ibigwi. Twese dufatira aho ngaho tuti: "Nimba ari ubwo muryango ntacyo tuzaza." None mu mwanya ugwanje dusanzwe nawe turi inshuti, gerageza wibuke n'igihe twakinaga urusoro, burya ibuguza ryacu ntawacaga undi sedondi cyangwa mutebe mpaga, twagendaga umujogo umwe. Fasha rero niyo mpamvu twavuze tuti nk'iki gihe namwe mwibuka kugaruka kwa Roho Mutagatifu, reka tuze dufatikanyirize hamwe, tunibukiranye iby'abana bacu, kuko arega ababanye bakagira akobwa na hungu, igenje natwe twazaba twaragwengeye bazadukorera mu ngata. Ibyo tutakikora bakabikora. Byari si ibyo, ariko nsoze bwo mvuga inti nk'akayabaruwa y'umuntu wanditse asaba akazi hepfo, ati: "Ugenda itegereje igisubizo cyanyu, mbaye mbashimiye." Si ibyo se? Yego. Nawe rero turuhure, dushaka no kwitahira. Ako nguheruka udakanuye amaso, gakanutse gate? Reka manze ngasome, manze numve, ndabona nkubwira. Baradedeye. Ngo urashaka umugeni witwa nde? Eh? Umugeni witwa nde? Umugeni usaba. Ni wese, oya, gusa ntiyapfuye rata. Ni Fina. Ngo ni Fina. Dushaka Fina. Reka, Fina ntawe tugira mu muryango wacu. Cyokora Mufite nde? Abageni bo turabafite, dufite abakobwa beza. Ndabona uyu nguyu ariwe ugeze igihe cy'abakongozi. Aya ntabwo ari uwo. Uwase usura yaryoshya ibintu, ntabwo ari uwo. Gereza n'abandi. Okay, ubwo n'umugeni. Ako hari n'umuntu twahuye arabinyibwirira ngo ufite hari ibihogo bihore ngo ibikobwa bibiri. Oya rata, ngo ufite ibihogo bihotorera amahembe mu ibahasha ukajyana mu Wanze kobwa umugeni jana. nguhaye? Eh? Wanze uyu mugeni nguhaye? Oya, nta nubwo yamenya no gusasa. Uyu niwe wari ugeze rero igihe cyo gutanga. Ntudukereze rero, ntabwo wamara gusekuriza inzoga ngo tubwire ngo hari igihindutse. Ntayo ntareba umuntu waje gusaba, noneho simbusika. Reka se tubaze nyirasenge twumve ko uwo mugeni kuko ari uwo tugira ni Fina. Fina, ngwino hano. Yewe, ngo Urebe turamufite. uko ari we. Ngo turamufite, ngo Fina ngo arahari. Aho rero aho. Ibintu munyaruke mu mundebere rero ko uyu mugabo twamuva mu nzara, inzoga ze twanyoye. Juragira hajemo n'utwo hazi nitwo dufataga mu nda akarindagira. Gusa amata y'amatera agahinda n'amanyagwa. Yemwe mico myiza sibiraniye. Akoshe mana, mbega! Mureze yeli mumumporeze bakobwa. Ayowe! Yeli mumumporeze. Yewe data we! Oh. Ye cyane, sawa mwa. Waroroye ubwo twahitamo rero. Nya gusa amata y'amatera agahinda Umva sha. n'amanyagwa. Aduteye agahinda bakobwa. Yewe we! Adutwaye uw'ingenzi. Ingwe rata. Oya. Mbe mutoni wanjye, mbe mico myiza, sibira rimwe. Nimumumporeze. Ari wowe, oh. Nimumumporeze bakobwa, nimumumporeze. Ingwe rata sha, oh. Adutwaye uw'ingenzi bakobwa. Baje rero, wababonye? Aduteye agahinda. Wabumvise aba bakobwa banjye? Have cece. Mutoni wanjye, Yego. mico myiza, sibira rimwe. Ingwe rata sha. Nimumumporeze. Yewe, ndabona akomeje kukureba, ndabona wanezerewe cyane. Cyo tambuka umurebe. Ndagira ngo mugushyikirize ngwino mukobwa wanjye. Nguyu umukobwa, umugeni waje usaba. Have n'uyu se? Oya. Iki nicyo cyiza. Umva, nyumvira, nyumvira. Komera, Kristo yaza kure. None se uyu niwe waje usaba? Ajya yaruye. Yari uyu nguyu. Ayi, iki nicyo cyiza, ndabihinduye. Ngaho banza harya uyu mugabo ra. Harya ngo urasaba ndi? Waje uvuga ko usaba ndi? Waje uvuga ko usaba ndi? Delphine. Delphine ni uyu nguyu. Weho witwa nde? Uyu yitwa Sosi. Ubwo nibeshe ni Shosho. Ese ni Soso waje usaba? Ihangane mwana wanjye. Ngaho banza umbwire umuhungu usabira. Umuhungu usabira ninde? Umuhungu? Ese sinakubwiye ko mfite umuhungu nkomoka urukiri? Inde se wuhe nyine muko utamutweretse? Nyine. Urekeza. Ariko mwaririmbye neza. Yego. Ubwo urukumbaza? Umuhungu waje usabira ni uwuhe? Ari kure se? Tunari kumwe hano. Umuhungu nyine waje usabira nyine azaza adusuhuze. Sikuru kunsunika nawe ukamusunika, turi kumwe turi kugendana. Munyereke. Ari hano mu pana. Yego, ngo iki?